Yes, kurikira rero ino video kuri Ngufashe TV, urebe uko byitwara, uko bigenda mu gihe Jyamo mu kibuga. umunyeshuri arimo gukurikirana amasomo ya moto. Ahangaha rero uko muri kureba, uyu ni wa mama urimo kwiga moto rwose, arashaka kugira ngo nawe agere mu rwego rwo kuba umumotari w'ukuri, umumotari uzi moto neza, utwara moto neza. Ese uru rugendo ruzagereza ryari kugira ngo rugere ku rugero rwiza, rugere ku gihe cyo kurangira kwarwo? Kwiga rero ikinyabiziga, cyane cyane iki ngiki kuri catégorie A, ntabwo ari ikintu cyo gukinisha. Catégorie A ni urwego rukomeye, ni permis, ni catégorie abantu benshi bakunda gushaka, bakunda gukorera, bashaka, bakeneye cyane. Ariko iyi catégorie, babwire mw'abantu mwe, ni nziza, ni catégorie ishobora gutuma utaburara, ni catégorie ishobora gutuma ubuzima bwawe bugenda neza, buhinduka bukamera neza. Ni catégorie igaragara nk'aho iciriritse muri catégorie zose zibaho, ariko nanone ikaba ari catégorie itunze benshi, ibeshejeho benshi, kandi ikaba ari catégorie ikora kuri buri rwego rw'umuntu mu buzima bwiwe. Rero uyu mureba, uyu mudamu mureba, yatangiye kwiga moto. Uyu ni umunsi wa cyenda yiga moto, ariko nubwo ari umunsi wa cyenda, iri somo twatangiye kumwigisha ni isomo ryo kugira ngo wenda yari amaze kumenya gutwara moto agenda, yari amaze kumenya kuyitwara rwose, akaba yatwara rwose agashorera, ariko ubu ni uburyo bwo kumenya moto icyo ari cyo, moto icyo ari cyo. Aho muraza gusanga aho wiga moto, ukiga kumenya gukatira ahantu hato, gukatira ahantu hatoya. Ibyo rero bikumenyesha moto, bikumvisha moto. Muri buze gusanga hari aho agenda akaba ashatse gukatira ahantu hatoya, akayijyana aho itagakwiye kuko atari yafata équilibre. Ibi rero bimuhesha gufata équilibre, kumva ari kumwe nayo. Hari aho muri busange mwarimu ari bugereho anamurekure, amurekurire ikinyabiziga, aho ari bukirekure ugasanga muri uwo mwanya amurekuriye, ugasanga kubera ko atari yafata équilibre neza, atari yamenya ibyo twari byo, ugasanga yituye hasi. Ibyo ni ibintu rero turi busange muri ino videwo. Ahubwo wowe uri kureba ino videwo ntigucike, ndashaka kugira ngo usobanukirwe neza, ukurikire neza akantu ku kandi, urebe imyitozo uko igenda, ukuntu atozwa gufata umuriro, ukuntu atozwa gufata feri, ukuntu atozwa kuba yahaguruka, ukuntu atozwa gufata embrayage, ukuntu atozwa, mbese ni byinshi cyane. Mbese gufata équilibre, amatako yiwe akaba ari kuri moto neza. Mbese iri somo ni isomo rikomeye cyane kuri we. Atangiye kugera ku rwego rukomeye, urwego rwo kuzingamatira moto, ikajya mu maraso, ikajya mu bwonko, ikajya mu mutwe, mbese ubuzima bwe ikajya mu maraso, ikajya mu maboko ye, ku buryo igihe cyose azaba ari gutwara moto azaba ayitwaye yumva nta mpungenge afite muri we. Rero nuba uri kureba ino videwo ntucike intege, turagenda dusubizamo, dusubiramo ibice bitandukanye kugira ngo uyumve kandi ukore subscribe.